Alleluya. Ntazaba nibutse igitaramo kimwe twigeze gutarama mu Rurimba. Wenda abo twakibanyemo benshi muri aba bari kubyibuka. Twigeze gufatirwa mu Rurimba igihe kimwe, tuhamaragira ngo icyumweru cyose. Banyamahoro baribuka ni iwabo. Aba bapasiteri benshi burya mwari muhari. Turatarama, turanezerwa. Hatibuka ikintu cy'Imana cyiza. Umugabo umwe araceceka, nza nibuka araceceka. Abantu baravuga, baravuga, baravuga ngo agere aho ngaho. Umunsi umwe igitaramo kizoja ko kurangira, ndagira ngo bwaca gato uzohava dutaha mu Magunga. Arahaguruka ati: "Reka nshime." Avuga ijambo rimwe ryanze kumvamwo. Aravuga ngo we ngo ibintu byabaye, ngo yumvise ngo abandagaye nka kujya kugushijwe n'inkuba. Haleluya. Ati: "Ibintu byavugiye muri iki gitaramo n'amagambo yahabereye n'ibintu byahabaye." Ati: "Jewe narabandagaye mbera nka kwa kundi ku muntu inkuba ihushije aza baza akabandagara." Ati: "None ndaganga reka naje mvuge." Na numvise ijambo ry'Imana rihaye rivugwa kuva ejo, kaza nkubwira ngo wovuze induru. Haleluya. Kandi ndashimira Imana ko Imana izifasha abantu kumva uburyo butandukanye. Jewe mu mutima wanje nza numva haba nka carte mémoire izifata ibintu, birya bintu bavuze byose, uku no kwamba bisubiramo nkabivuga, kandi nkabivuga naje ukundi, nkabivuga ubundi buryo, ariko bw'umunezero. Haleluya. Ariko mwumvise ingingo bavuze nyinshi. Abaje none batubwiye amagambo meza ngo kuba mu buzima bunesha. Batubwira ibintu ngo bishobora gutuma abantu bagira ubwo buzima bugenda bunesha, butari ubuzima bunesha. Baravuga ngo ijambo rya mbere ngo ni ukwisunga ngo ijambo ry'Imana. Haleluya. Iryo jambo yavuze nahise nibuka ko narisomye naje ahantu rivuga ubuzima bwa Daniyeli na bagenzi be bwa bari baragiye i Babuloni, ngo hari ibintu bitatu bari baribitsemo, bagendanaga bagiraga. Ijambo rya mbere ngo bari baribitseho amategeko y'Imana, kuko bazaga bakiri abana, bazaga bayigishwa bakiri abana batoya, ngo bagakura bazi ko nta yindi Mana igomba gusenga itari Imana yabo. Haleluya. Ngo ijambo rya kabiri ngo bari bibitseho ubuhanuzi. Ubuhanuzi bwari bwarahanuriwe muri Yerusalemu n'abahanuzi babo bakuru bameze nka ba Isaya na ba Yeremiya. Rya jambo warikoze hejuru riba muri Yesaya rivuga ngo nunyura mu muriro ntuzaje, ngo nuca mu migezi ntizagutembana, ngo kandi n'ibiribi byawo ngo ntibizagufata. Haleluya. Ngo bagenda bahaye babwirana bati umuhanuzi gawe wacu Yesaya. Yesaya yari umuhanuzi mukuru mu Bisiraheli, ngo bakavuga bati Yesaya yari yarabihanuye tukiri iwacu. Narivuze ngo bari babitseho amategeko y'Imana, bibikaho n'ijambo ry'Imana, bibikaho n'ubuhanuzi. Ikintu cya kabiri bavuze cyanejeje, baravuze ngo ubugingo bunesha ngo ni ubugingo bumenya ko bwakwikiwe mu bugingo bwa Kristo. Gukwikira murabizi. Ngo ni ukumenya ko ubugingo bwa Kristo bwakwikiwe mu bugingo bw'intege nke, mu bugingo bwacu. N'ibindi bavuze none naringize ngo mbakopeze ibyo bavuze ejo, ibya none mwabyumvise. Nanezerewe cyane, nariya magambo yamfashije numva merewe neza. Umuntu azagira aho azagira nk'akabande kiwe yaciye. Hari indirimbo zanumva abana uko baririmba bakavuga ngo aho tubambye amahema ngo ntiyakabura Imana. Haleluya. Aho tubambye amahema ngo ntiyakabura Imana. Icyo ngiye kongera kuri iryo jambo ni ijambo rivuga ngo ahavugiwe Imana ntihagomba kubura amaturo. Niko ijambo ry'Imana rivuga. Sije ubivuze, ni Bibiliya ibivuze. Tuzoza tunezerwa, tunezerwa. Babivuze neza, babivuze neza. Ariko kandi ahavugiwe Imana, Abisiraheli bari barabigize umuragi ngo bakavuga ngo ahavugiwe Imana haza hatambirwa ibitambo. Ese ko mugiye gukayuka? Haleluya. Haleluya y'iryo jambo ngiye kubabwira. Haleluya. Haleluya. Aho ahavugiwe Imana, ahavugiwe Imana. Ngo haze haboneka ibitambo, haze haboneka amaturo. Nuko kundarangije, nshimiye Imana ko twanezerewe. Imana idufashe. Amen. Ariko nari kumubwira ngo habe nubwo yavuze kwa kundi yavuze aba bandi babiri asigaba, ejo azobavuge, siko azovuge aba bandi batazoja kutwambura tutabamenye. Kandi barya babandi yavuze, barya ni hatari, barya baraye cyane. Abo bandi batatu uzobatubwira tuze tumenye uko tubirinda abacu. Ndagira ngo iryo jambo si ryiza? Ryiza cyane. None je narakomeje kuvuga, nkavuga ngo iryo jambo turitekerezeho. Nzavuga ngo iyo twanezerewe gutya, tuze dukurira Imana ubwatsi. Ni ukuri kose, dukurira Imana ubwatsi, tugakurira Imana ubwatsi. Ni uko ko murumva ntibatubwiye ngo kurya inyoni ese ni none babitubwiye ngo kurya inyoni si kwimena umutwe, uko gatwayiriye sinimena umutwe. Shimiye Imana ko aya magambo avugiwe hano. Amen. Kandi asandare muri kino gisagara cyose. Dore n'abadiringiye baje nabo barayumvishe, ejo nabo bazagenda bayatsa, siko? Nuko. Ngo umugabo umwe baramubajije, nigeze kumubabwira hano, yari umuntu wari uzi impano y'Imana yo kuvuga ijambo ry'Imana. Noneho ngo akigisha ijambo ry'Imana, abantu ngo bamutegereye baje kumukurikira bene uku nguku, bene uku nguku nguku byabaye, ngo bagafatwa nyine bikamera neza, bakanezerwa. Ngo bataha bageze mu Kamanyura, abandi bageze iri hepfo muri Maraki, abandi baratashe za Kajembwe, na ngo batangira kuvuga amakuru ye uko byagenze, ngo barya bahaye babwirwa amakuru nabo bagafatwa. Haleluya. Amen. Ngo baza kubaza abantu mugabo batese ibi bintu, iyi nyawaranda ni nyabaki, ibi bintu by'uruhererekane biza bigenda bizatsa abantu, abakumvise bakaka, ababwiwe amakuru yabo bakaka. Ngo baramubaza batese ibanga ni irihe? Ngo arababwira ngo ibanga ni rimwe, si rinini. Ngo arababwira ngo mbere yuko ngo aza gukongeza abantu, ngo azabanza akaja kwikongeza ku Mana. Haleluya. Amen. Azabanza akikonekita ku Mana, namara kwikonekita ku Mana, ati nkabona kuba connecté ku bandi bantu. Ni ukuvuga ngo barya nikonekiseho, ababikonekitaho nabo ni uko bazoza bagenda bakongera. Narivuze ngo sinjiye mu gahunda, sinaje wayoboye, amategeko ari hariya, ariko nari kumvuga ngo nimba ico gipindi kizohaba, ni ukuvuga ngo tuzokurira Imana ubwatsi. Kitwoba muri bene ibi bintu ngo nitumara tuzotahe ngo turataje, oya, tuze tunezerwa bya byishimo. Wirinde wa mubanda atabyiba bavuze, umwe wa wundi wo kuvuga ngo ni ubuhe yari wa mbere, ngo ni impuhwe z'ubuzima. Watangira kuvuga uti ndatekereza gute, naje ndashimiraga Imana ubuzima. Iyo ya mpuhwe z'ubuzima zikaba ziza, wa mubanda ikerekwa ari hano, ari aho hafi yawe, ati uri mu kadeni k'abandi, uyu ni ukwezi ko kwishura inzu, ubu ngubu abana bagiye gufungura amasomo, nageze ahasanga bahe bagura za uniforme n'amakayi, kera karagurwa ngo niho kwibeye rikeya, none ga bikaza. Uwo mubandi hange tumwihorere. Ni ukuvuga ngo havugiwe Imana ntiyagomba kubura. Shimiye Imana ko ibintu duhuye nabyo biranejeje. Imana yo mu ijuru ihabwe umugisha. Jewe namwe bivuga n'uwo mubandi atarazaga ngo ajye kubwira, ni ukuvuga ngo jewe umunezero ndanezerewe, nzotanga amadolari 20. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ngaho ducisha akaririmbo, uwumva ishimwe ahaguruke, uko bavuze ko atakundi dusubira kohereza. Alinita, Mwokozi wa upendo, alinita nikamsikia. Alinita nikamtumia. Haleluya. Haleluya. Nje kureba hara ngo abashitsi basohoke bagende hanze nyine turabakeneye, ariko numvise ntogenda. Ndashima Imana, Imana ishimwe. Ndi mu kubitekereza nkama nyumva uhagurutse aramvugiye ngasohoka ngataha, atakuvuga ubundi nkumva aramvugiye ngataha, ariko numva atabasha gusohoka. Imana ishimwe. Amen. Ndatekereza ko ndabona, ariko uko mpantekereza niko n'undi wese ahatekereza. Uyu mukutano jewe ni uwanje, undi nawe ni uwiwe, undi nawe ni uwiwe. Nshima Imana ko yampaye umukutano, Imana ishimwe. Amen. Nshima Imana ko yaduhaye umukutano twese, ikazana abantu bose bangana gutya bateraniye hano. Ko ndatekereza buri muntu nkumva ni igitangaza kuri njye, kubera kuko ntacyo nari gutanga ngo agere hano kuri uno musozi, ariko Imana yabikoze ikabazana. Wewe wese yahagurukije mu wawe waje ku bwanje, Imana yabikoze, ndayishimiye, Imana ishimwe. Amen. Shimiye Imana kuko yaduhaye umukutano mwiza. Ntanagize uduheza umukutano mubi, ariko hazaba igihe kimwe ukaza wumva sinzi iki kintu cyakubayeho. Hari uwabivuze neza ejo, arabivuga nimba ari ejo cyangwa ejo bundi nimugoroba muri bariya ababyeyi, aravuga ngo shimiye Imana ngo ko amatwi yiwe yumvishije ibi, ngo nuko amaso yiwe abonye ibi ngibi. Nanjye ndayishimiye, Imana ishimwe. Yamaze kuvuga nama numva aranganirije nturiya we turi kumwe, reka tugume dutegereze abandi baza tugasangira. Imana yadukoreye iki kintu, ndayishimiye, Imana ishimwe. Amen. Dushimiye Imana yahagurukije mwese, dushimiye Imana yatugize bazima twese tugatarama iki gitaramo. Imana yakoze iyo mirimo yose, kuko tuvuga ngo naka ntiyari kuza kubera ino mpamvu, na naka ntizari gukunda kubera ino mpamvu, ariko dore na Nyamuhoro wari usigaye arashize. Nshimiye Imana, Imana ishimwe. Amen. Uratekereza kuri buri muntu ukabona ntizari gukunda akagera hano, ariko kubera kuko Imana idukunda zarakunze. Hari abandi bari mu gusenga bagasenga ntibagire umukutano w'umwaka no ku wundi no ku wundi, kuva iyi myaka yose muhamuvuga hari abatarabona umukutano, ariko twebwe tukawubona, tukabona aho twumvira n'amagambo bariko barasubira muri ayo, abandi tukabatumira kuri telefone. Hano turinjiye n'abari kure barinjiye, kandi turi mu gushaka uburyo tubinjira, ariko tugomera kuko tumeze hano niko pantekereza, kubera kuko iyo badahari. Imana yaduhaye iki kintu, Imana yatugabiye uyu mwanya, Imana yadutijije iki kibanza, turashimiye, Imana ishimwe kandi ihimbawe. Tubona icyo tuyitangira kuriya revera amaze kuvuga nyine, mchungaji wa Bibogobogo, uzi upima ikintu ukumva ni gito, ugapima ikindi ukumva ni gito, ukaza ugera ku kindi ukumva ntugishoboye, niko biza bimwe. Ariko Imana yacu ko mitima yacu hasa, dushimiye Imana ko yatugiriye neza. Natwe turatekereje ngo muri ako gashimwe byiza Imana idukore turatanga $10. Gato singiye gusubira, haza habika ikintu cyiza mukabona haje ikintu ukagira ngo ubwiye agaciro no kutagisabiriza ni umutekano, ni umutekano. Haza habika ikintu cyiza ukumva uburyo kije, ariko iyo abantu banyagaye bagaswa protokole nitwe bikorera, yakagombye kubaza ikareka tugatambuka umwanya wacu ugashira, abantu bahaye basohoka ko baratuvangira mugani wabo. Muceceke, mwicare, mutuze, mutekane. Nimba ntacyo navuga uceceke, nimba wumva ko udafite amashino mu mutima uceceke, ariko turangize badusezerere dusohoke. Komeza papa. Amen. Sawa, naje shima Imana, Imana ishimwe. Imana igitaramo cyiza Imana yabaye, Imana yatuze.